Monster Record. Yora cash, wagurina, wagurinzu, wagurima doka. Oya tertigo, yora cash. Agakanya tukaba twaje ibatsinda mu karere ka Gasaba aho tuje guhemba abanyamahirwe bacu batsindiye amafaranga muri Airtel Tigo yora cash. Yora hey yora cash warikisi warija cash wowe kome zukine Airtel Tigo umuryango mugari turaguha amafaranga nawe utera imbere yoneste muri aka kanya urumva umeze gutse kuba uje kwiba amafaranga kabakaba 500,000 wahawe kubera igiceri cy'ijana 50,000 urumva nishimiye umutima wanjye rwose Imana yaramfashije mu ngoro rwose ndishimye cyane yoneste aya mafaranga ni menshi ese yoneste witeguye kuyora ndabyiteguye cyane yoneste ikintu wazanye cyo kuyoreramo amafaranga yawe watsindiye muri yora cash Airtel Tigo siriye agifite hafi kubera ikintu waje kuyorera mu kirambo neza buri cyumweru igiye amanyamakuru miliyoni 20 n'ucikwe nawe waba miliyoni yora cash wagura inka wagura inzu wagura imodoka yora cash kurya itanu wahinduka miliyoneri yora cash Yoneste kuba wakiri amafaranga angana gutya ubyakiriye gute nibe byishimo ufite muri aka kanya ndashima imana cyane rwose ibyishimo ni byinshi mu mutima wanjye mboneraho no kubwira abagenzi banjye rwose bakomeze bakine amahirwe aza rimwe mu buzima rwose nanjye nagize amahirwe menshi cyane rwose bakomeze bakine kandi nabo bazatsinda Yoneste kugira ngo baguhamagare bakubwira ngo watsindiye amafaranga muri yora cash Airtel Tigo wakoresheje amafaranga angahe Nakoresheje amafaranga iby'itanu yonyine niyo nakoresheje hanyuma barahamagara barambwira ngo natsinze nanjye iby'itanu byaguhindurira ubuzima niryo ukeneye ngo ushore cash na Airtel Tigo andika umubare rimwe wohereze ku 155 cyangwa uhamagara 155 ubone amahirwe yo gutsindira miliyoni imwe buri munsi miliyoni ebyiri buri cyumweru ube wanatsindira igihembo nyamukuru cya miliyoni 20 buri Yora cash hamwe na Airtel Tigo umurongo ukoreshwa na benshi mu Rwanda